Ya muraho bafana banje kuri Inyawarimba TV show ndabaramutsa cyane abari Burayi muri ibyo bihugu by'abazungu abari hano dusangiye Kabucungu abari Rwanda n'ukuri turabashimiye cyane turabakunda n'umutima wose abari za Canada abari Qatar ahantu hose muzoba muri n'ukuri turabakunda twaje kongera kubashimisha ikintu cya mbere ino Kabucungu yaranze muri iki gihugu ibintu igihugu tuzotahe konga igihugu abagabo bari mu kurisha umutima magi ndekisi igihugu tuzotahe bafana banje n'ukuri mu dutahe ndabaramutsa mwese kabisa aho muri mwese muherereye ndabakurikirana cyane turabakunda kurusha uko twikunde umufasha umwanya wanyu mukareba video yacu turishima cyane namwe muradushimisha n'ukuri dutangira hano kubavuga butumwa ba hano Nairobi ibintu byarajambutse cyane ruguru wakazogira ikibazo bakaza kugusengera bikamera neza ariko hano bari mu kwamaza ngo yewe ngufite uba bitandatu umwana ari guhwera nguba ni bitandatu none ngo nkita ko gihene ngo none ngo ryumukije none nkajye ndi mukubasha cyane abantu batabaza imbagano abandi tubazoba bagisenge gwino ibintu byarakomeye nuzamutabara nkuko namwe muzotabagwa muri ubuzima umuntu no abantu umuntu suwe ibintu byose no gufashanya muri isi dutuye ikindi kandi kiri mu kutubabaza cyane hari umwe none uherutse kuvuga ngo Imana ngo yatumye amapepo ngo ipepo ngo rizana 50,000 kandi Imana abamarayika bapfuye batakibaho uzamureka kutubesha turi kubakurikirana 100% ga nuko uzamugera hamwe mukatubesha ni turi hano kabisa toreka ndukaje no kubakumbuzi wacu ino ho ntabyo twovuga ino twarababaye ibintu by'ino byo ntabyo bibutsa abantu murenge umuco wa Kinyamurenge ibintu twakoraga mu muco w'iwacu icyambere dunje nkumbuye nk'ibyufwa amacoco rusharira abasuhuye barabizi dukumbuye ikivuguto cy'iwacu agakondera umubanji ndetse n'ibivundu imyumbati kurya imyumbati y'ibivundu nanone tugakumbura amazi y'iwacu amazi ari supernatural amazi bitasaba ngo atekwe agire gute n'ubuzima bw'iwacu bworoheje bumeze neza turahakumbuye cyane abari mu minembwe Inyawarimba kabisa turabakunda aho muherereye abari Amerika abari mu Rwanda abari Australia abari Canada ndizera ko benshi abagiye kure naho ngaho turabakunda cyane tubibutse iwacu buriya imahanga naho gutemberera ntago ari aho gutura ikintu kiri mu kutubabaza no kuri mu gusanga abanyamahanga baraduhindura aho kugira ngo twebwe duhindure abanyamahanga na Bibiliya igendana n'umuco tugomba gukurikira umuco hari ndizera ko Imana yaravuze ngo nimusa n'abanyamahanga muzoshirira mu butayu tugomba gukora twibuka iwacu cyane kubera ko aha muri turi impunzi mu bihugu bigiye bitandukanye ariko tugomba guharanira umuco w'iwacu kugira ngo n'igihe kizagera tuzotahe ndabizi icyo Imana yasezeranyije abantu ntago kizagihera kabisa ntago kizagihera icyo Imana yasezeranyije cyane kabisa nkaba mbasaba muduhe subscribe comment kabisa soba byiza gushigikirana namwe kubana namwe uko bukeye nuko bwije turaramutsa abantu bari mu Bugande za Nakivale abantu bari Rwanda abantu bose twabanye neza mwese turabaramutsa kandi turabakunda cyane uri mu gusanga kandi ikindi kintu ngo abafite ngo isengero zimwe ngo hino ngo abafite amafaranga ngo niboga ngo barimo kwicazwa imbere ngo kugira ngo isengero
ngo renti nishaganya cyane ngo utubone ngo babikore mu mifuko ko ibintu bimeze n'ibintu byarajambutse ifaranga nikazo zagiye imbere turi mu gushaka nabi ngo amafaranga yaraje ngo bakaka baraje nabi Imana izakugezaho twese n'abari Burayi ntago baba mu buzima bumwe muri kuri isi twese tuba mu buzima butandukanye ariko imbaraga z'ubushangu nkino nizo zikomeye cyane uzakora uzakira icyambere n'ubuzima ufite intego iyo udafite intego ntushobora kugera kuco ukeneye kandi ikintu cyose kiraharanirwa muri ubu buzima ikintu cyose kiraharanirwa kuva Adamu na Eva bacumura muri Edeni twemerewe ibintu byose kurya urushe kubyara urushe ikintu cyose guhinga urushe kweza wararushe niyo mpamvu rero ikintu cyose we musore we ufite byinshi byo kugeraho tukihebe bituma ikintu cyose kizogusiga mu madeni nk'umugore ngo gushaka umugore ushaje ngo afite amafaranga na uzo ni byiza cyane uzo amafaranga akora mu mwanya wajyo n'abana bagakora mu bana abana n'umugisha n'abana barakeneye umuntu ashaka ngo kugira ngo yungure umuryango muri ubu buzima rero ntago ugomba guhubuka ikintu cyose ugomba kubikora hagitekerejeho kugira ngo ejo n'ejo bundi uhubutse uzirinde ikintu cyose kizotuma uregrete uvuge ngo kiyo mbimenye nari kuba ndi uyu kiyo mbimenya oya uzukora ikintu cyose watekerejeho biba byiza kugira neza gukora neza muri iyi si turabagenza ariko abenshi tuzoza tubimenya buri ikintu gikomeye no kubana n'abantu bose amahoro tugihumeka kubana n'abantu ngo Bibiliya ivuga neza ngerageza gukora ibyiza ngo bibi bikanyitanga imbere ugomba kuba nkawe ukareka kuba nkundi urubyiruko banyemurenge cyane tuba mu Kigali ukanaka n'imbage mu Kanyanga naje mu Kanyanga mu bintu bipfuye bigiye bitandukanye nuko kanaka oya si hashajyawe mureka bijemo tagari hashajyawe pi uzukora ikintu cyawe ucitondeye n'umutima mwiza umenye ngo ikintu cyose kigira ingaruka nziza kikongera kikagira n'ingaruka mbi muri ubu buzima muri iri terambere kabisa tukaba turamutsa n'abo bakoze ibi by'umuco no kwibutsa abantu muhira ni byiza cyane twabikunze kubera ko nibikomeza bizafasha urubyiruko bifasha abakuru bifasha abato ni byiza kwibuka iyo twaturutse n'ubundi ngo utazi yava nanone ntazamenye yaje muri ubu buzima rero tugomba kwibuka imuhira kubera ko niho gakondo n'Imana izaza buri muntu wese ari muri gakondo yiwe ikindi tuzadushigikirana mu bintu byose buri iyo washigikiye umuntu nawe uzoshigikirwa ejo ni wewe muri iyi si ibintu bizabihinduka tuzadushigikirana umuntu ntago wa video subscribe nyabuna ni ikintu kitagoye cyane na comment ni ibintu bidatwaye iminota 3 nako amasegonda kugira ngo ubigereho tuzadushigikirana cyane kandi zodufasha baramukije mwese aho mwaba muri ayo bari hanze abari ahantu hose hagiye hatandukanye turabakunda gufata umwanya wanyu mukareba video zacu turabakunda cyane murakoze